icyo gihe niba gishaka ijuru akaba ashaka Imana akaba atari we wabaye nyirabayazana wa divorce yiwe abigishuba zikwa kwemera akagumaho agategereza ko Imana izamusubizanya na wa mugenzi we cyangwa nyuma y'urupfu rwa mugenzi we ni hababohowe kwemererwa gushyingiranwa n'undi. Ubwo rero abafite umwuka wo gutana batane bazi ibyo bagiye kwinjiramo ko ari intango yo kumanuka mu muriro utazima kubera yuko kuzaba ibishuba ziko bishobora kuzabarushya. Murakoze. Amazina agenda agira icyo asobanura. Ubwo rero twabonye Imana itugabiye umwana wa mbere nyine w'imfura tumwita Nyirambonigaba. Tubona hakurikiyeho muri umunawe tuti ikimpaye shenge, ubwo nawe tumwita ikimbaye. Kukimwa ikimpaye umuntu yumvisha iryo zina ashobora kuba ati se wenda yavutse ikimpaye kubera iki iryo zina rya iryo zina ryarimo gushima Imana. Impaye agakobwa ka mbere inyongeye nakandi iyi ni impano Imana yindi impaye. Ubwo rero hakurikiraho witwa Harerimana kubera ko abashikibe n'uwo Harerimana bavukiye mu bukene bukomeye bwa bundi nababwiye. Kubona gakoma kubona gasukari byari biruhije ubwo bavukiye no mu nziva imvura irari banyagirira ku gatanda nyina borosa amakawucu cyangwa amasashe nuko bituma rero tuvuga ngo ubwiri kuba duha nani yizabarira tumwita Harerimana. Noneho rero nyuma ya Harerimana hakurikiyeho uwo twise niyo buhungiro. Kuko twari tutangiye kubona hari utuntu turi guhingura imitwe two kubona uko kurya tutiyewe y'Amana niyo buhungiro tumwita niyo buhungiro. Nyuma ya niyo buhungiro rero nubwo yaje kwitaba Imana ariko ntiyishwe n'inzara kuko nta mukiranutsi witwa n'inzara. Noneho nyuma yaho rero tubona Imana hari ibigiri kugenda ikora biturutse mu masengesho twasengaga bituma uwo twakurikijeho rero tumwita Sengurebe. Senga wirebera uko ibintu bigenda. Nyuma yaho rero nyuma ya Sengurebe dukurikiraho witwa Mbikiwe Ikamba nawe yaratashye. Twaravugaga ngo nyuma y'ibi byose tuzabona n'ikamba ry'ubugingo. Nyuma ya Mbikiwe Ikamba tubonye iby'Imana idukoreye noneho ubwo natwe tuye mu nzu isakaye neza natwe noneho turimo turaryama kuri matora ibintu biratunganye tutiyemwe ibi ngibi bikora Imana nibwo twamwise bikora Imana wakurikiyeho. Ubwo rero nyuma ya bikora Imana tubadukurikijeho Nyiramugisha tutababana koko nabo umugisha nubwo bavuga bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu. Ni kwa kundi mumaze kutumenyera ko tugira gutya tukazana abakozi Imana batandukanye maze tukabasha kuganira nabo. Murabona ko rubundi twicaranye n'umukozi w'Imana nugikurikira uraza gukuramo ibintu byinshi bikungura mu bugingo cyangwa umuntu ufite urugendo rujya mu ijuru mu mutima we uko byasa kose ntabwo uri buze guhomberwa. Reka dutangire tumusuhuza kugira ngo tubashe kuganira. Muraho cyane. Amakuru ni meza twishimiye kubabona no kubana namwe muri iki kiganiro. Byiza cyane. Irusizi turaho rwose turashima Imana cyane ko itorero nkoreramo ubutumwa buhatangira niho bwatangiriye ni itorero rya Pentecote ryo mu Rwanda rikaba ryaratangiriye ha Irusizi niho ntuye mu cya 940 ubutumwa bwiza bugera muri iki gihugu. Ni muri paruwasi ni muri paruwasi ya Gihundwe birazwi cyane n'amateka azwe n'abapantekote n'abatari abapantekote barabizi. Ariko buriya wenda tuvuze kuri icyo ngicyo ariko wenda mbere yuko dutangira kuganira hari umuntu wababona nubwo mumaze kubikimenywa na bose cyane cyane kuri social media kubera ivuga butumwa Imana yabasizemo ariko hari umuntu ushobora kuba atabazi wenda mwatangira mubanza kutwibwira kugira ngo tujye twakomeza kuganira. Ubundi nta muntu bikimenywa bose usibye Imana nayo hari abayihakana ariko yo nyine irabimerita kuba ikimenywa bose. Ngewe rero nitwa Nzabonimpakaniziusi ndi umupasitoro muri iri torero rya Pentecote ryo mu Rwanda kandi ni umurimo natangiye kera ubu ngubu ndi mu kiruhuko cy'izabukuru ariko ndacyakataje mu ivugabutumwa no kubwira abantu ko Yesu ari umwami. Cyane ati Gihundwe rero aho dukorera umurimo niho itorero ryatangiriye mu cya 940. Yurebye wenda agakiza cyangwa imyizerere y'abantu bahari Igihundwe cyangwa abanyarusizi hari ya nyine cyane ubwo ndavuga aba Pentecote kuko ari iryo torero mubarizwamo mukakompara wenda n'ahandi mujya mubona koko harimo itandukaniro cyangwa hari uburyo hari abafite bakomeye kugakiza cyane kurenza ubundi abantu bajya bavuga ngo abantu ngo birusizi ngo barakizwa cyane ngo niho umwuka yabanje niho itorero ryatangiriye. Izo commentaire wenda n'iki mwazitubwiraho? Agakiza ko
dushingiye ku ijambo ry'Imana riboneka mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo bwanditswe na Matayo igice cyabwo cya 20, dusanga agakiza katagira izabukuru, katagira inararibonye ihambaye cyane. Ayo makuru cyangwa iyo nkuru umwami Yesu yatanze yavuze ko abatangiye umurimo mu gitondo n'abajemo mu masaa 4, abajemo saa 6, abajemo saa 8, abaje saa 11 bose bagahabwa kimwe, ni ukwakira Yesu ko ari umukiza. Yego, noneho ku kibazo mwari mubajije kahandi ubutumwa bwatangiriye, iyo hageze uhabona ibimenyetso bigaragaza koko ko ariho bwatangiriye, ari iterambere ryo mu buryo bw'umubiri, ryo mu buryo bw'umwuka. Abantu bakuru bashakirwaho mwene ayo makuru ubasanga nyine mu cyahoze kirwa Cyangugu aho ubutumwa bwatangiriye. Biragaragara rero yuko sinavuga ngo agakiza gahari karuta kabandi, kuko no guhera mu Isiraheli mu kinyejana cya mbere uko Yesu yakijije abantu icyo gihe, n'ubu niko abakiza no mu kinyejana cya 21. Murakoze cyane. Aha, ndabona mufite gitari, uretse nyuma yivuga butumwa mukora muri mukunda no kugaragara mu biterane n'ahandi hirya no hino mu mucuranga muririmba, ngira ngo n'ubundi wenda muri buze kuturirimbiraho wenda gatoya kugira ngo abadukurikiye nyine bamenye impano zose zibari. Rwose ibyo bintu ni ngombwa kuko ni umurimo w'Imana. Nge nakijijwe nkiri muto, kiri umwana w'imyaka 17, niho nakiriye umwami Yesu. Ubwo rero nagiye nkora imirimo itandukanye ijyana n'ibyo abakristo bagomba gukorera Imana. Mu byo nakoze rero harimo no kuririmba, kandi n'ubu nshaje nkibikunda kubera ko namenye ko ari umurimo abantu bakunda gukora, bazanawukora iteka ryose no hakurya y'urupfu rw'umubiri. Ubuzima buzakomeza, dukomeze kuririmbira Imana. Nicyo gituma rero nubwo ntari umuhanga muri byo kuko sibyo nimenyereje cyane nko gusoma ijambo ry'Imana no kwigisha abantu, ariko nabyo ndabikunda. Mbere wenda yuko muducurangira hari icyo mwari muvuze kinyibutsa indi myumvire abantu bafite. Nshaka kuvuga tubwongana n'umusaza w'inararibonye cyangwa umaze igihe kinini ari muri ibi bintu by'Imana, wenda hari icyo yadufasha guhindura iyo myumvire abantu bamwe bagiye bafite. Harabona atekereza kuvuga ngo agakiza twari dufite mu myaka yatambutse nk'iyo yanyu mwakijijwemo, ngo Imana nyine ngo nayo ngira bireba, ngo kubu ngubu ngo gihe dusohoyemo ngo kiragoye, ugasanga hari ibintu beza, hari bagenda biyoroshya bavuga nyine ngo Imana irabona ko ngo turi kugendana n'iterambere, iterambere n'agakiza. Ni iki mwabivuga? Ijambo ry'Imana mu Baheburayo ryere tubwira ko umukiza wacu dukurikiye Yesu Kristo uko yari arejo niko n'uyu munsi ari, na niko azahora. Mu Gifaransa navuga ngo au passé, au présent, au futur. Niko azahora rero mu bihe, we ntahindagurikana n'ibihe. Iterambere ni ryiza. Butumwa butangira mu Rwanda hari igihe abantu bari bataranamenya kwambara imyenda. Murabizi ko hari igihe u Rwanda rwanyuzemo kuko amateka bitubwira, abantu bambara imbindo, abantu bajya ku misozi bambaye ubusa bakumva nta soni bafite. Ubu rero wakongera akambara ubusa yabakoze ishyano, yabashize isoni. Ubu turambaye, turaberewe, tumeze neza. Ariko na Yesu ko yamamazwaga mwabo bantu ubutumwa bwatangiriyemo bambaye ubusa, nanone niko yamamazwa n'abambaye. Ikibi nuko yambika ubusa kandi turi mu gihe cyo kwambara, wirwaje ngo Imana ntireba ngo ku mubiri, ngo ireba ku mutima gusa. Ibyo ngibyo aba ari ugushaka gupfobya ibintu by'Imana abantu birwaje amajyambere. Ni n'ubusubira nyuma buba bwabafashe, bakirwaza ko bagize amafaranga, ko bagize amazu meza, bagahinduka bibone, bagatangira kwamagana abandi. Ariko mu by'ukuri Imana yo ni Imana y'ibihe byose, n'ubu iracyari Imana y'iki gihe cy'amajyambere, kuko na Yesu nawe ari mu isi, iterambere ryari ritarakataza. Ariko ibyo yanditse icyo gihe cyangwa yandikishije nibyo tukigenderaho, tubimaranye imyaka 2000, ubutumwa bwiza bwo gucungurwa butangiye ku isi, ntibihindagurwa n'ibihe rero. Yego, reka ducurange naturirimbireho kugira ngo byose tujye tugenda tubikiramo neza. Simberutse kugusura ariko umenye ko ngukunda,
nari narabuze akanya rwose kubw'ibibazo ahubwo nawe uzaza unsure simperutse kugusura ariko umenye ko ngukunda nari narabuze akanya rwose kubw'ibibazo ahubwo unyaruke uzaza undebe ngwino ureba aho urugamba rungeze ntirunyemerera no gukebuka ubimirwanira kabije cyane urugamba ndiho ruteye ubwoba urugamba ndiho ruteye ubwoba hariho abantu badasura abandi bategereje ko aribo bazabasura wanyarutse ukagerayo ukamenya urugamba ariho hari ubwo urwo afite none ejo yaba ari wowe utahiwe urwe nirworoha nawe azagusura nirworoha nawe azagusura abadayimoni na satani ye babawe barimo kundasura ufaya cyakora nanjye simboroheye ku karago ubu hamaze kugwa benshi abadayimoni na satani barimo kundasura ufaya cyakora nanjye simboroheye ndasenga ubu hamaze kugwa benshi nahawe ingabo zikomeye zo mu ijuru urwo rugamba nizo naruhariye icyanjye gusa ni ugutwara intwaro naho ubundi urwo rugamba ndiho zizarutsinda nahawe ingabo zikomeye zo mu ijuru urwo rugamba nizo naruhariye icyanjye gusa ni ugutwara intwaro naho ubundi urwo rugamba ndiho zizarutsinda hariho abantu badasura abandi bategereje ko aribo bazabasura wanyarutse ukagerayo ukamenya urugamba rwana hari ubwo urwo afite none ejo yaba ari wowe utahiwe urwe nirworoha nawe azagusura nirworoha nawe azagusura ikuzimu bahuje inama noneho ngo bahitane ubugingo bwanjye mu ijuru nabo bati humura kaneziyo urwo rugamba uriho ni rwe rureba ikuzimu bahuje inama madumaze ngo bahitane ubugingo bwawe mu ijuru nabo bati humura musore we urugamba uriho nibo rureba ikuzimu bahuje inama mada ngo bahitane ubugingo bwawe mu ijuru nabo bati humura mugabo we urugamba uriho nibo rureba aha numvise urusaku rw'abatabazi hagombe kuba hari ikibaye ni igiki mu ijuru iwacu barateranye babyizeho bemeza ko urugamba rurangiye inama idasanzwe yarateranye inyigaho yemeza ko urugamba urwo rugamba rwawe yemeza ko urugamba urwo rugamba rw'amagambo yemeza ko urugamba urwo rugamba rw'abakunegura bemeza ko urugamba bavuga yuko usazi iwanyu bemeje ku rugamba ariko dore fiyanse araje kuko urugamba rwawe rurangiye bemeje ku rugamba bemeje ku rugamba rurangiye
bakunze iby'Iyobokamana TV mwabyumvishe ijuru ryakoze inama maze rihita ryemeza ko urugamba rurangiye. Noneho iyi ndirimbo ndashaka ko tuyiganiraho sasa rero. Iyo muyiririmba simperutse kugusura ariko urabizi ko ngukunda ubundi ubutumwa reka tugenda tuvuga igitero ku gitero wenda nibyo biri buze gufasha abadukurikiye kuyumva kuko nshaka ko muza no kuduhamo wenda muri make ubuhamya bwanyu mwabayeho gute umurimo w'Imana. Bakunda kuvuga ngo iyo Imana ishaka kuzagukoresha ibintu bikomeye irabanza igacisha umuntu bikomeye ikamukomeza maze imbaraga imuhaye akuye muri ibyo bikomeye yanyuzemo bigatuma azabasha gukomeza abandi nkuko namwe murimo mugenda mudukomeza. Iyi ndirimbo igitero cya mbere cyayo gishatse gutanga ubuhe butumwa ko no kuri ibyo muvuze byose bikubiye muri iyi ndirimbo. Igitero cya mbere kirahugurira abantu cyane cyane abakristo bacirana imanza. Ugasanga umuntu arabwira undi ati kucyo utansura kucyo utansuye. Ariko icyo iyi ndirimbo yigisha mu gice cya mbere kuko iravuga ngo simperutse kugusura ariko uzi ko nagukundaga uzi ngo ko ngukunda nabuze akanya rwose kubw'ibibazo nahuye nabyo wanyarutse ukaza kundeba nawe kugira ngo udakomeza uncira urubanza gusa. Noneho rero icyo gice kirashishikariza abantu bashaka ko bahora bagirirwa neza n'abandi gusa ariko bo ntibagire neza ku bandi. Bakumva bishimira guhabwa ariko ntibishimire gutanga. Bakumva bakwiyicarira bagasurwa ariko ntihagire uwo nawe bajya gusura. Yishimira ko ari mu bitaro bamugeraho ku bwinshi ariko we ntatarabuka ngo agere mu bitaro kureba abandi. Yishimira yuko abana be basurwa ku ishuri nuko ariko bo ntibasura abandi. Iyo ndirimbo rero irimo ubwo butumwa igihe ucira abandi urubanza ujye nawe wibaza wowe uko bimeze. Icyo gice cya mbere nicyo kibazo. Bakunze iby'Iyobokamana TV mwabyumvishe cyane cyane abantu mwirirwa mubwira abandi ati kutadusura muzadusura ryari bizagenda gute rwose nawe jya ubanza urebe ese ubundi we kutamubanza uri kubimubwira waramusuye cyangwa wasuye abandi. Ubwo ni ubutumwa bw'igice cya mbere. Noneho tutaragera ku cya kabiri cyo bita refure kiravuga ngo hariho abantu badasura abandi bategereje ko aribo bazabasura. Noneho tukarangiza iyo refure tuvuga ngo wanyarutse ukagerayo kuri iyo nshuti yawe ukamenya urugamba rwana ko hari igihe urwa afite none ejo yaba ari wowe utahiwe. Ni ukuvuga ngo akebo kagiwa mugarura. Ubwo rero washishikariraga gusura abandi mu gihe wari ufite amahoro n'ihumure n'umwanya nawe nugera mu bibazo bizakugeraho. Nicyo genda kwigisha ntawuhora aseka ntawuhorana amahoro gusa. Umuntu muri ubu buzima agomba guteganyamo kwibiba ku bandi nawe byazamubaho ariko ingero wagezemo niyo uzagererwamo. Nicyo genda kuvuga. None igice cya kabiri kirimo ubuhamya bwanjye mwambazaga ngo abadayimoni na Satani barimo kundasa urufaya ngo ariko nanjye simboroheye. Iyo ni nararibonye mfite bagiye bandasaho ibirwara bikomeye abakonikoni b'abarozi ubukene bukabije bw'igisoryo ibintu bitoroshye byagiye binyikubitaho rwose abadayimoni bamereye nabi ariko ngapfukama na madamu wanjye tugasenga Imana n'abana bamaze gukura tukajyana ku karago tugasenga. Umwuka wera akatubwira ati bana banjye ibi nzabirangiza bwacya tukabona ingatiraguye ibintu bigatungana ibirwara bikegerayo abakonikoni bagifata kwitama bagakorwa n'isoni. Bituma rero iki gice cya kabiri nyine mvuga ngo nubwo abadayimoni na Satani barimo kundasa urufaya ariko nanjye simboroheye ku karago navugaga ni amasengesho ndasenga kandi kubera gusenga hamaze gupfa abadayimoni benshi nubwo badapfa ko mutere nk'uko wenda bivugwa ariko imigambi yabo tujya tuyicisha amasengesho. Noneho rero iki gice cya kabiri kirangira kivuga ngo nahawe abeskoti ingabo zikomeye zo mu ijuru. Burya umuntu wese agira abamarayika bamurinze ngo urwo rugamba nizo naruhariye. Icyanjye gusa ni ugutwara intwaro nk'uko bivugwa mu Befesi ibice 10 ibice 6:10. Icyanjye nahawe ni ugutwara intwaro naho ubundi iby'urwo rugamba rwanjye izo ngabo zindinze zizarurwana. Wenda muvuze gatoya ku buhamya bwanyu muduhaye nyine introduction yabwo ariko wenda hari mu buhamya mwigeze mutanga ubwo mwigishaga ahantu hamwe mwigeze muvuga ukuntu ngo umugore wanyu cyangwa mama w'abana banyu yigeze
arwara indwara ayimarana amezi niba ngara 6 ngo baramuroze abantu icyo gihe baravuga ati ubwo byari byagenze gute baramuroze n'abatari bazi ko ibirozi bibaho bagira ngo ni ukwigirisha ubundi baravuga ngo utaraburogwa aravuga ngo aburozwe yaburnya ariko mu by'ukuri nyine ibyo nabyo bibaho cyane ko na Bibiliya ibyemera. Muribuka ko kwa Farawo abakonikoni bari bamereye Mose nabi, Imana itamutabara ngo inkoni yiwe imiri zabo bari bagambiriye kumurwanya. Sibyo byonyine n'abandi bashikisha. Sawuli yagiye gushikisha Samweli, n'uvuga ngo abakonikoni bari bariho kuva kera mu gihugu cya Misiri n'ubu barahari, ariko iryo koranabuhanga ry'ikuzimu no mu Rwanda ryarahageze. Ubwo rero natwe byaje kutwikubitaho. Madamu wanjye baramuroga, icyo gihe yari amaze kubyara umwana witwa Bikorimana Emmanuel, agize amezi 2 avutse, nuko baramuhinahina bamugirira nabi, amara amezi 6 yarakonja konjamya amaboko n'amaguru, amabere yararigise, ibibazo bimeze nabi. Ariko mu kwezi kwa 6 kurangiye twarasenze bigeze aho tumera nkaho turambiwe n'abanyamasengesho, aravuga ati uru rugamba turuhariye Imana, ibyacu birarangiye. Yewe mu icyo gihe yasabye no gupfa n'urupfu rurabura kubera ukuntu byamuryaga. Ariko ndibuka ijoro rimwe ubwo marayika w'Imana yamanutse mu ijuru akamusanga ku gatanda yararyamyeho, nari murwaje nyine n'abandi bantu b'Imana bemeraga kuza kumfasha iryo zamu, tukarara tumuhindagura duterura mu gitondo tujyana ku kazuba nuko. Ariko iryo joro marayika w'Imana aramanuka aramusanga aho yararyamye, aramuganiriza amubwira ati Imana mwubaha niyo idutumye hano. Uwo marayika yari ari kumwe n'abandi bamarayika kugira ngo tugukize, tugutabare, tugukure kwiyongoyi umazeho igihe kingana gutya, kuko mwagaragaye imbere y'Imana mutafite inenge. Amen. Ibyo rero ni ibintu duhamya. Iryo joro marayika yaramuvuye aramubwira ngo ikimenyemenye cyo twoherejwe n'ingabo zo mu ijuru, haguruka ugende. Arababwira ati senya nshobora kwihagurutsa batanteruye, batari ko nitwe tubivuze kandi turi ingabo z'umwami Imana mwubaha mwakoreye. Atejo mu gitondo urahaguruka wigenze bataguteruye, utera intambwe ugere munsi y'urugo kwa sobukwe, wongere ugaruke mumenye yuko mwubashye Imana. Niko byagenze uko marayika yamubwiye. Mu gitondo twatunguye no kubona madamu ahagurutse yibyutsa ku buriri nyuma y'amezi 6, aragenda agera hahandi marayika yamubwiye, aragaruka turapfukama dushima Uwiteka Imana Nyiringabo. Nyuma y'icyo gihe yarongeye yaba umugore muzima, agira uburanga, agira ubuzima bwiza, umubiri urongera uragaruka. Wa mbere wari warunutse warashizeho, ariko haza kuvamo umugore w'ikidohagire mwiza cyane, nuko tutabyiteguye ngo tubereke amafoto y'icyo gihe, tubereke n'amafoto ya none. Ariko wenda nimugeri Rusizi iyi nkuru mbabwiye nawe muzamwibarize. Noneho rero icyo gihe ashobora guhaguruka, nyuma yaho abyara abandi bana 5. Wumve ko Imana ari Imana ishobora byose. Ubu rero turi kumwe turashimana Imana mu izina rya Yesu. Twabyaranye abana 13, 3 baratashye tuzabasanga mu ijuru, 10 bariho, bamwe bamaze kuba abagabo, bandi n'abagore, abandi baracyari ingaragu bageze kuri 5, nabo twiteguye kuzabashingira mu gihe kizaza uko Imana izajya igenda ibitunganya. Wenda tutararenga aho ngaho ku bana, mwigeze muvuga ahantu amazina y'abana, abantu baravuga ati timbega amazina, kandi mukajya muvuga ngo buri zina ngo mwagiye muryita umwana ngo bitewe n'igihe mwari mugezemo. Mushobora kutubwira ku mazina y'abana bana? Amazina agenda agira icyo asobanura. Ubwo rero twabonye Imana itugabiye umwana wa mbere nyine w'imfura, tumwita Nyirambonigaba. Tubona hakurikiyeho muri umunawe tuti ikimpaye shenge, ubwo nawe tumwita ikimbaye. Ikimpaye umuntu yumvisha iryo zina ashobora kuba ati se wenda yavutse ikimpaye kubera iki iryo zina rya iryo zina ryarimo gushima Imana. Impaye agakobwa ka mbere inyongeye n'akandi, iyi ni impano Imana yindi impaye. Ubwo rero hakurikiraho witwa Harerimana, kubera ko abashikibe n'uwo Harerimana bavukiye mu bukene bukomeye bwa bundi nababwiye. Kubona gakoma, kubona gasukari byari biruhije. Ubwo bavukiye no mu nziva, imvura irari banyagirira ku gatanda, nyina borosa amakawucu cyangwa amasashe, nuko bituma rero tuvuga ngo ubwiri kubaduha nani yizabarira tumwita Harerimana. Noneho rero nyuma ya Harerimana hakurikiyeho uwo twise niyo buhungiro.
kuko twari tutangiye kubona hari utuntu turi guhingura imitwe two kubona uko kurya tutiyewe y'amana niyo buhungiro tumwita niyo buhungiro. Nyuma ya niyo buhungiro rero nubwo yaje kwitaba Imana ariko ntiyishwe n'inzara kuko nta mukiranutsi witwa n'inzara. Noneho nyuma yaho rero tubona Imana hari ibigiri kugenda ikora biturutse mu masengesho twasengaga, bituma uwo twakurikijeho rero tumwita senga urebe. Senga wirebera uko ibintu bigenda. Nyuma yaho rero nyuma ya senga urebe dukurikiraho witwa Mbikiwe Ikamba, nawe yaratashye. Twaravugaga ngo nyuma y'ibi byose tuzabona n'ikamba ry'ubugingo. Nyuma ya Mbikiwe Ikamba tubonye iby'Imana idukoreye, noneho ubwo natwe dutuye mu nzu isakaye neza, natwe noneho turimo turaryama kuri matora, ibintu biratunganye. Tutiyemwe ibi ngibi bikora Imana, nibwo twamwise bikora Imana wakurikiyeho. Ubwo rero nyuma ya bikora Imana tuba dukurikijeho Nyiramugisha, tutababana koko nabo umugisha, nubwo bavugaga ngo tubyara abo dushoboye kurera, iyo tutaza kugira Imana na babiri bari batunaniye. None rero ubwo bari kugenda bavuka imigisha yiyongera, uyu ni Nyiramugisha. Noneho na musaza we wakurikiyeho tumwita Mugisha. Tuza rero gusoza aho witwa Nziyavuze. Iyo yavuze rero yakoze ibyo byose, niwe muhererezi wacu. Imana subwo murumva atari nziza, ayo mazina se sinyigisha ubwayo. Haleluya rero. Bakunze Iyobokamana TV, mwabyumvishe ko uyu musaza cyangwa uyu mubyeyi afite ubuhamya bukomeye cyane, Imana yamugiriye neza. Ya ndirimbo twatumaze kuvuga ibitero byarangiye. Oya, harisigaye igitero kimwe. Hasigaye kimwe cya gatatu kivuga ngo ikuzimu noneho bigeze bahuza inama ngo bahitane ubugingo bwanjye. Ikuzimu bahuje inama ngo bahitane ubugingo bwanjye, mwijuru nabo bati humura Kaneziyo, urugamba uriho ni rwe rureba. Numvise urusaku rw'abatabazi, hagombe kuba hari ikibaye. Inama idasanzwe yarateranye inyigaho, yemeza ko urugamba rurangiye. Mwijuru iwacu barateranye babyizeho, bemeza ko urugamba rurangiye. Nuko kivuga. Nuko kivuga kandi kirasobanuye. Ikuzimu yahuje inama ngo baguhitane. Mu mpanuka burya amamodoka babumva bayubika, Satani n'umwicanyi, babumva amapikipiki yose bakwirirwa bacagagurira abantu mu mihanda, babumva amato yarigitana abantu, babumva indege zahora zishya. Ariko mwijuru haba Imana, bahakana ngo nta Mana ibaho, nuko baba bamaze guhimba umuteto rurema yabahaye. Hari aho bigera bakavuga ngo wa Mana we niba ubaho numvishe bakuvuga jya wantabara. Burya rero Satani yatwica akatumara, kandi y'Imana idutabara ntireba abakiranutse gusa, kuko abanyabyaha igiye ibaniga buri kanya ikabahuza n'ibibazo, ntiyabona n'abakirisitu kuko abakristo bava mu banyabyaha. Ikuzimu rero bigeze bahuza inama ngo banyice, bigeze bahuza inama ngo banyice umugore nk'uko nababwiraga, ariko tukumva nyine mwijuru habaye inama yo kudutabara. Mwijuru hajya haba inama idasanzwe itari iteganyijwe, ijuru rigatabara, tukabona ubutabazi buvuye mwijuru, kugeza ubwo buri wese avuga ngo iki gikozwe n'Imana, nta mwana w'umuntu wari kugishobora. Ushobora kubabwaho n'ibintu ufite na bene wanyu bakomeye mu butegetsi, bakomeye mu ngabo, bakomeye mu bucuruzi, mu mafaranga, ariko ntibabishobore. Ukabona bikozwe n'inama y'ijuru yateranye ikemeza ngo urugamba rwawe umaze mw'iyi myaka rurashize. Nguko bateranye cyagiye urugamba rwa madamu rw'amezi 6 rukarangira mu ijoro rimwe, madamu akongera agasubira ibumuntu. Ngaho rero aho iyo ndirimbo igenda ikomoka muri ubwo buzima twagiye tunyuramo. Imana ibaha umugisha kuba mushobora gufata indirimbo nk'iyi mukayisangiza n'abandi, kugira ngo abari bageze ku rwego rwo kwiheba no ku munota wa nyuma bashobore gusubizwamo intege bagira bati usibye abo dusoma muri Bibiliya no kwa Kaneziyo ryarakeye. Amen.
umuntu abatunguye nk'uko nguko mbatunguye akababaza ngo niki mwavuga ku itorero rya ADPR mumazemo imyaka myinshi mwarikuriyemo murarikorera n'ubu ngubu muri mu zabukuru mugikoramo umurimo w'Imana, akababwira ngo niki mwavuga ku itorero rya ADPR ndetse n'abanyetorero baryo ku giti cyanyu nyine mwiki mwatubwira? Ngewe mbona itorero rya ADPR ari itorero ryakomejwe n'Imana, ntiryubakiye ku bintu bikomeye ryatangiranye n'ubukene, ryatangiranye no gusengera munsi y'ibiti, ryatangiranye no kubaka udusengero tw'ibyatsi, na cyane cyane ritangira kw'icyo gihe niho u Rwanda narwo rwari rugeze. Ryakomeje rirangwa n'ubukene, naho abantu batangiriye kujijuka no kuva mu bukene, abakomeye batinya kuryinjiramo bakumva bararikunze, bakabona ririmo abantu bubaha Imana, ariko bareba situation barimo, bareba utuzu basengeramwo, bareba abantu b'abakecuru turi abana twebwe, bakabona n'ubwana bw'insoresore bwambaye udukabutura tutagira inkweto, nuko umuntu wize warangije na secondaire akabona ataryinjiramo, kuko twigeze turibamo ritabamo umuntu rwose navuga ngo ararebeka azi kuvuga agafaransa cyangwa urundi rurimi, ubona ari itorero rigayitse. Ariko uko iterambere ryagendaga riza, umwuka wera w'Imana, aho navugiye ngo ni itorero rikomeye, nuko muri ubwo bukene bw'abakirisitu ba mbere umwuka wera niho yabasanze, arababatiza, bajya mu mwuka, bavuga mu ndimi nshya, barahanura, ijuru mbega riruruka rikorana n'abantu. Bituma rero n'abandi batinyaga kurijyamo batinyuka, baravuga ati ngiyeyo nibashaka banseke, yageramo kumva abonye amahoro yo mu mutima. Nuko ryatangiye kubona abadiplome, abalisansiye, abasirikari baratangira baryinjiramo, abapolisi baryinjiramo, abaganga baryinjiramo, abacuruzi bakomeye b'importateri bajya mu mahanga. None ubu rimaze kuba itorero ritamwaye, nta muntu uri ku rwego urwo ari rwo rwose wavuga ngo sininjira mu rusengero rw'abapandikote, kuko n'urusengero wakwicazamo umukuru w'igihugu ukumva bitamwaye, warwicazamo abari muri guverinoma, warwicazamo abajenero, abamajora, abakoroneri, abacuruzi. Yinjiye iwacu mw'iki gihe uravuga ngo iby'Imana yavuze ku itorero yarabishohoje. Gusa biradusaba kuba maso, kubera yuko hari igihe itorero rigenda ritera imbere, abantu bataba maso bakinjiranwa ugasanga bagize ibyo bita tolerance dipeshe, n'abanyabyaha bakinjira mu iryo terambere bagira ngo basahurire mu iyo nduru y'iterambere. Ariko mu by'ukuri itorero ni itorero ry'Imana, rigomba kugumana umwimerere waryo, bitabujije ko abakire baririmo, bitabujije ko abanyabwenge bize baririmo. N'ubu rero niko biranditse, byarahanuwe, abantu baranabyirwaza ngo turi mu buhanuzi, ugasanga urukundo rugenda rushira. Ariko mu by'ukuri iyo dusezeranya abantu mu itorero mpeme no muri leta ubwayo, tubasezeranya amasezerano yo kuzabana karamata. Ibyo bindi bikora, ibyo bindi bazana bamaze kubana ni imigambi ya Satani, kwe niko tubyita. Ntabwo hari Imana ibatandukanya, ni imigambi ya Satani, noneho bagatangira nyine bagashwana. Ariko mu by'ukuri baba bateshutse inzira y'Imana cyane. Murabizi ko n'itorero ryacu tiryemera divorce, ngo wenda umuntu wakoze divorce ngo turamushyingira undi kwirwaje ko leta yamutandukanyije n'uwo bashakanye mbere. Icyo gihe niba gishaka ijuru akabashaka Imana, akaba atari we wabaye nyirabayazana wa divorce yiwe, abigishuba zikwa kwemera akagumaho, agategereza ko Imana izamusubizanya na wa mugenzi we, cyangwa nyuma y'urupfu rwa mugenzi we ni hababohowe kwemererwa gushyingiranwa n'undi. Ubwo rero abafite umwuka wo gutana batane bazi ibyo bagiye kwinjiramo, ko ari intango yo kumanuka mu muriro utazima, kubera yuko kuzaba ibishuba ziko bishobora kuzabarushya. Murakoze. Reka tubashimire cyane kuba mwaduhaye umwanya wanyu maze mukabasha kutuganiriza. Imana idakiranirwa ngo yibagirwe imirimo y'abera, ibahereza umugisha, yibuka ibyiza byose mwayikoranye ibyo muyikorera, byanze bikunza nimutagwisariye muzaza. Amen. Turagira ngo rero hamwe n'ibiganiro twaganiriye, dushishikariza abantu bose kwihanganira ibigerageza bigeraho bigashira, kandi abashakanye babana amahoro. Narwo turimo abasaza benshi basazanye n'abasheri babo, tukiri kumwe tunezerewe mu izina rya Yesu, kandi ntacyo bidutwaye. N'abakiri batoya rero n'urubyiruko rwacu rushaka, rwirinde gushaka ruhubutse,
umuntu arahurira n'undi kuri YouTube agahurira n'undi mu ikoranabuhanga ati ndakubonye uri umugore mwiza ariko ategeze amenya neza ibyo agiye gushaka ibyo ari byo. Ubwo rero bajye babariza mu nzu y'Imana barebe basenga Imana bayobore kugira ngo bazabashe kugira ngo zizatuma bagerana mu ijuru nabo bashakanye. Reka dusenge kugira ngo dusoze dusabira umuntu wese wakozwe ku mutima n'iki kiganiro n'iyi ndirimbo kugira ngo nawe Imana imugenderere mwereke ingabo z'ijuru ko zimugose kandi ko mu ijuru bakoze inama yo kumutabara ashingiye kuri ubu buhamya yumvise. Ariko hari umuntu ushobora kureba kino kiganiro nk'abakozi b'Imana, ntekereza ko nimero yanyu itaba iri prive cyane, mushobora gutanga nimero ya telefone mukoresha, hari uwashaka kubagisha inama, hari uwashaka kugira ibyababaza byinshi bindi kugira ngo asobanukirwe neza uru rugendo rujya mu ijuru, mwaduha nimero ya telefone mu ni 078888 ubwo ni 83 ishoreranye 59438 subiremo rimwe 0788859438 Pastor Nzabonimpa Canisius. Murakoze, reka tubasengere. Uwiteka Mana yaturemye, turagushimira urukundo ukunda ikiremwa muntu cyane ko wakiremye mu ishusho yawe. Iki kiganiro kigufi tugiranye n'Iyobokamana TV ndagusabye kugira ngo ugihe umugisha, n'iki kinyamakuru ugihe umugisha kugira ngo iri zina cyitirirwa ritera abantu benshi kumenya Imana, koko abantu bayoboke Imana bakuyoboke, kandi abakozi bose bagikoramo nabo ndabasabiye kugira ngo urukundo rwawe rube kuri bo. Abatwumvise bose n'abatwumva n'abazatwumva ndabasengeye, hari ushobora kuba akozwe ku mutima akaba gupfukamiye agira ati Uwiteka nangenderere, nsabiye abantu bageragezwa, nsabiye abantu bafite ibibazo uko wagiye ubidukuramo bike navuze n'ibindi byinshi ntavuze, mwami abariko utabara n'abari abakobwa n'abari abahungu n'abari abagabo n'abari abagore kugira ngo mwami babashe gufashwa n'izi nyigisho, kubera yuko ntabwo turi kuruhira ubusa, tuzi neza ko hari icyo ukoze mu izina rya Yesu umucunguzi wacu. Amen.